murikire ese ayo mafaranga mwafashe umwenda azakoreshwa he bagakurikirana amafaranga koko ko yakoreshejwe aho yagombaga gukora kuko niba badakurikirana niho uzasanga hari abayakubise mu mufuka wabo hanyuma rwa rubyiruko ruzasigara rwishyura amafaranga wa ndere kubite mu mufuka we yaresize inzu nziza wende zasigara zibamwe abana be ariko wowe utarakurikiye kandi warufite mu mutwe hatekereza neza urana bibonaga ukazasanga uri hariya uri muri kirya nta n'urwa rwo kwishima ufite donc ndagira ngo ubwire urubyiruko rwumve ko ubuzima bw'igihugu burabareba bata noneho n'urubyiruko dufite rufite nibura mu mutwe ugasanga rugiye guhangana bamwe ni intore abandi ni ibigarasha abandi ni interahamwe abandi bafite inyangabitekerezo ndagira ngo izo etiquette rubyiruko muzisohokemo ntacyo zizabamarira ni muri reba mu mateka yacu abagiye muri ibyo ntacyo byabamariye bashenye igihugu abandi bari no mu magereza urwanda tuzasigaje jo n'urwanyu ndagira rero ntabwo dushaka kuzasiga urwanda rurimo intore n'interahamwe n'abafite inyangabitekerezo n'ibigarasha turasiga urwanda rurimo abanyarwanda badahuje ibitekerezo badafite ubushobozi bungana ariko bahurira ku kintu kimwe kuri ndi umunyarwanda uharanira guteza imbere igihugu cyanjye icyo kintu cyo cyambere banza gushyira mu mutwe moteri niyo president yabwiraga moteri y'uru Rwanda ati amafaranga y'abanyarwanda yarashize moteri yari yakonsomye irayamara tako uyu moteri rero akimara kuvuga navuze ntese ni byiza babantu bahawe kabyiniro k'ibifi binini rubanze isaha yabigeze amafaranga afite aho ari ni bayagarure asubize mu isanduku ya leta akoreshwe icyo yagenewe ntabwo gufunga njye mbonera icyo gisubizo igisubizo umuntu niba ari amafaranga ya leta nayazane ayasubize yavuze ati impamvu imwe mu mpamvu ni ikimenyane hagati yacu twebwe hagati yacu nk'abayobozi bakuru turaziranye umwe akagenda arengera undi ndongo ukabuze ko kanaka rya amafaranga y'abaturage ukabuze uburyo yari gisamo ukabuze uburyo bikorwamo ukarenza amaso kuko amfate muhora mwicaranye muhora muhurira mu nama muhora muhurira niyo mpamvu mpora mvuga nti ijye tutarubaka igihugu kigendera ku mategeko tutarubaka l'opposition kuko bundi l'opposition akazi kayo nako ngako bize hamwe bakorera iyo makopera amashyira hamwe ikibazo gihari imbogamizi zishobora kubamo ni ikintu nabonye ngaruko none ushaka guhuzana rya jambo wavuze president yavuze ndetse arizo no kuvugira imbere wenda ukijyanane n'iki kibazo amakoperative akunze guhurangwa n'ibibazo dufate nk'urugero no muri ibi bihe bya corona cyane cyane nk'amakoperative y'abamotari yahuye n'ibibazo by'uko bayitakanaga bamwe bakavuga bati leta nibafashe leta iti mufite amakoperative ugasanga harimo urujijo abamotari ugasanga ntago bafite uwo babaza bitewe nuko bari mu makoperative banenga imikorere yabo ko itanoze uzi ikibazo aho kiva icyo cy'amakoperative nicyo koko iyo ntanga icyo gitekerezo ntago nirangagize ibibazo by'amakoperative dufite amakoperative menshi mu Rwanda arenze ibihumbi ari mu bihumbi ariko ikibazo gihari ni iki abantu bara bavuga amakoperative mu buhinzi amakoperative y'abamotari waruvuze ko abari amperaho muri covid ngo babahaye ibihumbi bitanu umuntu akabwira ati njye yamaze imyaka icumi muri koperative ntanga ibihumbi bitatu buri kwezi hamamo igihe cya covid bakamuha amafaranga ibihumbi bitanu uzi igihe icyo krize yamariye nuko kumva bita ikibazo gihari ni iki hari ikintu ngira ngo mbwire abanyarwanda mu muco wacu habagamo ikintu cyitwa ubunyangamugayo ubu nta bunyangamugayo abanyarwanda bakigira nta bantu bagitinya umugayo umuntu bakagucungisha ibya rubanda ukayifata kukubita mufuka wawe ukumva nta soni ufite ukumva nta n'icyo bigutwaye aha ndabihuza n'ibyo perezida umukuru w'igihugu cyacu ejo bundi yavugiraga mu ishyaka rye nabishimye ko yabivugiye mu ishyaka rye kuko ishyaka bavuga ni moteri FPR bavuga ni ishyaka rya moteri ni moteri hanyuma wareba raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ugasanga hagati y'ibihumbi bibiri na kabiri n'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu nibura buri mwaka harajya hanyerezwa miliyari cumi n'eshanu moteri niyo perezida yabwiraga moteri y'uru Rwanda ati amafaranga y'abanyarwanda yarashize moteri yari yakonsomye irayamara tako uyu moteri rero akimara kuvuga navuze ntese ni byiza babantu bahawe kabyiniro k'ibifi binini rubanze isaha yabigeze ariko ndibaza ese ibifi binini bizafatwa nande azahera ku kihe gifi kuko nicyo kibazo gihari kuko niba FPR ari yo moteri hama abantu hakaba hari uburyo amafaranga aribwa muri ubwo buryo perezida wa repubulika ejo akavuga ati ibi bigomba guhagarara barahera kuri nde baragera kuri indi doko ikibazo rero nicyo navugaga nta bunyangamugayo kuko n'abantu batinyuka kurya ibya rubanda umutungo wa rubanda kuko waruvuze amakoperative doko amakoperative barayarya kubera ko babona ko nabya bifi binini birarya ntihagire ubikoraho mbese abantu bamenyereye kurya ibya rubanda kubicunga neza shwi ntabwo bikiri umuco kumva ko umuntu agomba guhabwa koperative abantu bakirya bakimara bakajya bavuga bati twebwe turagura
byamina uze mvuga mu kanya icyo bita capital kugira ngo nibure cooperative yacu zakomere ihinduke societe ngewe ndimo ndashyiramo amafaranga kugira ngo nizigamire igihe cya crise cyaza umuntu ajya kubaza gasanga n'amafaranga ari gukora ko nta bunyangamugayo dufite kora kwa wundi ushinzwe cooperative aravuga ariko no cyagifi kinini kiraryaro ko nta muntu kibaza se kukibaho kibatse za etage kabagenda mu kimodoka kiza nta ubaza nange nsa ngewe nayishatse aho nubaka ugasanga bibatse twatuzu twumwe bajya gusenya igihe kigeze ngo bangurido twarwa nibiza kubera ko nitwo ajya kubaka akajya kubaka nyine nawe nibwo bushobozi nyine umva bibamfaranga muri cooperative byabandi barya za miliyoni za ya mishinga migari ihari nkabangira ngo sabanyarwanda dusubire kuvoma mu muco wacu ikintu kitwa ubunyangamugayo niba uhawe gucunga ibya rubanda umenye ko ari bya rubanda umenye ko ari kubaka igihugu hari abantu bitwa baririmba ngo gukunda igihugu wambwira ute gukunda igihugu igihurya ibya rubanda igihe hari amafaranga wahawe guteza abaturage imbere ukayakubita mu mufuka wawe ukayirira ese ugukunda igihugu niba ukunda igihugu umenye ko amafaranga wahawe iyo gufasha abaturage ngo bave mu bukene ayo mafaranga ugomba kwacunga neza abaturage kuva mu bukene ugafasha abaturage kuva mu bukene uko niko gukunda igihugu ntabwo gukunda igihugu ari uko rwibiririmba kuri za mikoro ubibwira abaturage ku maradiyo ariko ibyo abagenewe ubishyira mu mufuka wawe ngasanga rero ikintu gishobora kudufasha kugira ngo ibyo navugaga cya gitekerezo namaze gutanga cyo kubaka amakoperative akazahindukamo amasosiyete akomeye nuko abantu babanza kumva ko bagomba gucunga neza ibya rubanda ngasanga byari bikwiriye ntabwo umugenzuzi mukuru w'imari yarakwiye kuzajya duha raporo tugaro twumva raporo imyaka imwe abantu bamirigeze amafaranga arigeze amafaranga bikarangiriraho nkaba nizera ko umukuru w'igihugu yabihagurukiye noneho kuko n'imyaka yashize bagendaga bavugaho bakabivugaho bikarangira gutyo ukabona ari ibintu bya nyirarureshwa ko uyu munsi koko ibyo bintu bikurikiranwa niba umuntu yariye amafaranga bakavuga umugenzuzi w'imari akavuga ati kanaka byaguye kuri kanaka wo kanaka bakamukurikirana wo kanaka yajya agenda mu muhanda muri cya kimodoka abaturage bakavuga ati umva icyo kimodoka ugendamo n'imisoro yacu cyangwa n'ibyacu wariye no abaturage bakamenya ko umuntu abaririra ibyawo kandi uwo muntu abiriye agafatwa koko kabigara no muri ya raporo y'umugenzuzi w'imari ntajya tubwira gusa ko bayariye akajya navuga ati twafatanyije n'inzego zibishinzwe none ya mafaranga dore ngaya twayagaruke nibura bakajya banatubwira bati ayashoboye kugaruka naya ngaya kandi wabikoze n'uyu ngo agashyirwa no kwa Rwanda kuko kubagirira ibanga bakabatsinda ntacyo bitumarira kuko ni nacyo gituma gukomeza kubikora kuko niba umugenzi w'imari aho uravuga ngo ikigo cya wasake RCCB bakoresha nawe umutungo wa rubanda bikagarukiraho bahamabo nabo bakajya mu nteko bagasaba imbabazi ama bagataba bikarangira ngo tuzikosora ijo bigakomeza gutyo ibyo ni byano bavugaga ko byagiye bivugwa ariko mu buryo bwa nyirarureshwa ubu rero igihe kirageze cyuko uregesheje amafaranga ya rubanda uwo muntu agomba kubiryozwa agahanwa kujya ntabwo dushobora kuzatera imbere twavuye mu cyerekezo 2020 hari raporo nacyanditseho ngoragaza ko imwe mu mpamvu nyine tutateye imbere tutashoboye kugeraho nuko nyine n'ukuri gisi bya rubanda indi mpamvu ni ukutagira imiyoborere ni imiyoborere itari myiza imiyoborere itari myiza niyihese ni ukuba abaturage dushaka kugira ijambo mu bibakorerwa kuba tudufite ikibazo cy'uko nta bwisanzure mu gutanga ibitekerezo donc demokarasi tutarayubaka ngo tugere kuri ya mashyaka ya opposition amwe agomba gukora ya role yabo ya check and balance donc igihe ibyo bintu tutarabigira mu gihugu cyacu turubuka igihugu kigendera ku mategeko nabyo ni imbogamizi kugira ngo dushobore kubaka ubukungu bukomeye noneho ku buryo noneho ngo twavuye muri event twagiye muri 2050 donc 2050 ho twerekeje ariko ntabwo dushobora kuzagerayo niba ibyakozwe ibyatumye 2020 tutayigeraho bidakosowe na 2050 zagera tukimeze gutya tugisa nabizungurukaho niyo mpamvu rero navugaga nti igahunda minisitiri w'imari yatugaragarije ijyanye no kuzamura ubukungu bw'igihugu bitewe n'icyorezo cya coronavirus cyangwa ingengo y'imari ibikorwa binyuranye bya badutangarije ni byiza rwose ni byiza pe ariko niba ibyo bintu bidahindutse ngo umutungo wa rubanda ucungwe neza ibya rubanda bicungwe neza twubake igihugu kigendera ku mategeko inkingi za demokarasi zishimangirwa mu gihugu cyacu ntabwo nyine tuzakomeza twizengurukeho n'ubundi ntabwo iterambere tuvuga ntabwo tuzarigeraho hanyuma mu minsi ishize nibwo ibyo bavugaga hari ibigo 48 bigiye kwitaba PAC birimo mu byanyereje uwo mutungo bigiye kwisobanura ngo bisobanure uburyo hari imikorere mibi yabonetse mu gucunga umutungo wa leta cyangwa se mu gucunga imari ya leta mu by'ukuri ni iki cyagakwiye gukorwa nk'uko wari ubigarutse uvuga uti wenda umuntu yaragiye kujya atungwa hagatoki avuga ariko ibyo ngira ngo bijya binakorwaho ariko
bikanagendana n'iki kintu cyo kuvuga ngo nibafate aba ibifi binini nyine batangiye kubifata kuko uribuka ko no muri iyo nama twahoze tuvuga batanzemo umurongo banenga bamwe ndetse na ministre w'ubutabera bamunengaho ko yaba adashyira imbaraga mu gukurikira ariko mu minsi ishize nawe yatangaje ko agiye kubishyiramo imbaraga ndetse ko bana bitangiye ko hari ikintu babakanguyeho ko hari ikintu umukuru w'igihugu yabakanguyeho yabahaye n'umurongo none umuntu aribaza waruri mufite n'impungenge zo kuvuga kuti nibande barafata nibihe bifi binini baraheraho ariko harabo tumaze iminsi turi kumva harimo nk'abari bari abanyamabanga ba leta bagiye bafata harimo na bari gukurikiranwa ari abaministre bari mu buyobozi imbaraga urabona koko nawe uremeranya nuko ari nkeya mu gukurikirana ibyo bifi binini cyangwa zizatangiye gushyirwamo nkuko ministre yabivuze mbo ntacyo ndabona gifatika kuko niba mvuga nti ndebye muri raporo z'umugezi w'imari ngasanga hari zo miliyari zagiye zigenda zinyerezwa ndakugira ngubwira ko mu mwaka wa 2019 hanyerejwe byonyine miliyari 8 uratekereza ko badufite igihugu 55% ry'abaturage bacu ntago bashobora kubona nibura amafaranga 180,000 na amafaranga ubundi bafatira ku ifatizo ku dollar rimwe n'ibice 99 nibura hafa amadollar 2 no kuvuga ushize mu nyarwanda byaba nibura amafaranga 180,000 cyangwa ibindi tukaba dufite abaturage bari hejuru ya miliyoni 6 badashobora kubona amafaranga ku munsi kugira ngo bashobore kuburya uko bikwiriye bashobora kubaho uko bikwiriye ariko tukagira abantu bagenda bakarya za miliyari 8 mu mwaka umwe ntabwo ikingenzi ngewe nkeneye nta nubwo mbona ko icyo gisubizo gufata umuntu ukamushyira muri gereza kuko nufata umuntu ukamushyira muri gereza ya mafaranga atagarutse wa muturage azakomeza atindarire hahandi wabunda amafaranga bazamushyira muri gereza imyaka myinshi bazamuha ni 2 cyangwa 3 bitewe na ruswa zatanga kuko bavuga mu nkiko nta ruswa zibamo nabaye muri gereza narafunzwe nzi rwose umuntu wazaga akambwanduza ati narabikoze atariko ndatanga miliyoni 3 ejo nzaba nafunguye kandi koko umuntu agasohoka tungu nuvuga ko niwe umuntu yaramyereje miliyoni 10.5 agakura meshana akaze umucamanza agasohoka ntacyo bwa bukungu bw'igihugu urakomeza bumungwe ntabwo ari ikibazo ruko bafata kwashyira muri gereza niba yagaruje kuko ayo mafaranga bafite aho ari amafaranga afite aho ari niba yagarure asubize mu isanduku ya leta akoreshwe icyo yagenewe ntabwo gufunga njyewe mbona icyo gisubizo igisubizo umuntu niba ari amafaranga ya leta nayazane ayasubize kuko uramushya muri gereza arya mu rukiko aratanga ruswa amara mu mwaka umwe cyangwa ibiri binibagirane abantu bakongera kubivugaho yongera garukira abona undi president yahekeza kugiye president avuga icyo gihe yavuze ngo umwana w'umusore ufite imyaka 28 ngufite amazo 5 yageze aracika ni nacyo nari ngiye kukubaza cy'abantu bafite imitungo idasobanutse amaze gucika nubwo abana mugaruye iyo mitungo nibayifate hanyuma bayigurishe amafaranga avemwo asubizwe rubanda asubizwe mu mishinga yo kuzamura abaturage kuko kumufunga ntacyo kumufunga njyewe n'igitekerezo nge ntanga igitekerezo ngo abantu bafungwe kuko gufungwa ntabwo ari cyo gisubizo nibagarura amafaranga batwaye none amafaranga asubizwe mu mishinga kuko icyo dukeneye ntabwo ari kugwiza abantu mageragere cyangwa mu magereza bari no ku mutwe wa leta nanone leta ikonsoma ibintu ijya kubatunga no kugera gute oya nibafate amafaranga batwaye bayagarure hanyuma icyo dukeneye ni ukuzamura igihugu cyacu ni uguteza imbere abaturage bacu bakava mu bukene ya mibare navugaga ikagenda igabanuka ntabwo icyo dukeneye ari ukugwiza umubare muri gereza ntabwo ari byo abantu bakeneye ntabwo ari cyo u Rwanda rukeneye hanyuma bafashe imitungo yabo bakayandika ku bagore bakayandika kuri ba nyina wabo bakayandika kuri base abo bose n'abagaragara ngira ngo no hari n'urubanza mu minsi ishize nagiyemo bigaragara ko nka kimwe cya kane cy'umutungo waburanwaga ari cy'umwana we donc ugasanga abantu bagiye bafite imitungo ariko ntibanditseho we akakubwira ati ngewe dore ibyo mfite nibi ubundi urabimbaza bigende bite biragenda bite abo bantu baraboneka bate bigende bite reka nkubwira dufite inzego z'iperereza nziko zikora neza mu gihugu cyacu hagomba numva ko twakagombye no kugira abakurikirana aba ibyaha bimunga ubukungu bw'igihugu donko niba umuntu niba inzu irimo izamuka hariya iriya nzu ni iya kanaka afite amafaranga angana iki w'abayobozi bakuru b'igihugu cyacu igihe bavugaga bati impamvu tutazagera kuri visiyo 2020 yavuze ati impamvu imwe mu mpamvu ni ikimenyane hagati yacu twebwe hagati yacu nk'abayobozi bakuru turaziranye umwe akagenda arengera undi nongo ukabuza ko kanaka arya amafaranga y'abaturage ukabuza uburyo yarigisamo ukabuza uburyo bikorwamo ukarenza amaso
kuko amfate muhora mwicaranye muhora muhurira mu nama muhora muhurira niyo mpamvu mpora mvuga nti ijya tutarubaka igihugu kigendera ku mategeko tutarubaka l'opposition kuko bundi l'opposition akazi kayo nako ngako nako kugutuma babandi nibakoresha ikimenyane ariko l'opposition ihagurika kavuga iti byo ntabwo ari byo muri mu mukoro ni ico ngicyo donc niyo mpamvu biradusaba hari byinshi bisabwa gushyiraho izo nzego zikurikirana ibyaha bimunga ubukungu bw'igihugu ariko tukubaka igihugu kigendera ku mategeko tukubaka l'opposition igomba kuba gukora yarore yabo ya check and balance ubona mu Rwanda byizora kubaka opposition nk'iyo ngiyo uvuga ikomeye ibwira runaka ati hariya hindura ibintu ukora ikintu gatoya kuko abantu babigarukaho no muri comment bagenda babigaragariza ukabona ko nta kizere gihari cyo opposition ishobora kubaho mu Rwanda ikomeye kuba ari iki nk'ubu nko mu minsi ishize ufite abarwanashyaka hari abafunze harabuvuga ko bari buri irengero harabuvuga ko bishwe donc ibyo byose na ubwawe ubwo bagusakaga n'undi baramusakaga ugasanga hari ibikorwa nk'ibyo ngibyo bica abantu intege byo kubaka opposition ubona bizoro rega ubuzima bwose n'urugambo nta kintu cyoroha mu buzima kibaho ntacyo burya ubuzima ikintu cyose n'urugambo noneho byagera muri politike yo bikaba ikindi kibazo cyane iyo muri bihugu byacu bya Afrika opposition tutarashobora kubimva ntabwo ngo byose bya Afrika kuko hari ibihugu bimwe bya Afrika byashoboye kubaka rwose n'ibihugu bya Senegal hari ibihugu bya Cote d'Ivoire hari ibihugu byashoboye kubaka opposition kandi nk'iyo ngiye ifite ako kazi atari opposition isenye atari opposition yo gutukana abwo opposition yo gufasha abari ku butegetsi gucunga neza ibya rubanda kuko opposition nayo ni nako kazi kayo kuko nayo ibishobora kuzajya ku butegetsi naba abandi bari ku butegetsi bakajya muri opposition ariko ni buryo muri politiki ukumva ko inshingano ya mbere ufite ni ugucunga neza ibya rubanda n'ukubaka igihugu cyiza kigendera ku mategeko urwo rugamba rero rwo kubaka opposition mu gihugu cyacu ni rwo ndiho tekereza ko tuzarugera ko ntekereza ko arabozi b'igihugu cyacu hari kizere ukizere ndagifite nyuma mbwira abantu ntafite ikizere nta mba naryamye ngasinzira ntafite ikizere mba narasubiye kwirebera umugabo wanjye n'abana nkagenda gatengamara ariko ikizere mfite nuko mbona yuko umunsi umwe biratinda tunyura mu nzira zigoye wabuze abafunzwe nanjye ubwanjye narafunzwe wabuze abishwe wabuze ababurirwa irengero ariko tuzagera igihe ibyo byose bizahagarara tuzagera igihe tuzubaka iyo opposition tuzagera igihe tuzubaka u Rwanda abanyarwanda bose bumva ko bagomba guhuriza hamwe ari aba muri opposition kuko muri opposition ntabavuze ntabwo ari abo gusenya bariho ahubwo bari gukumira kugira ngo bariho batarengera no kuzagera urwo Rwanda rwiza nge ndarubona imbere yanjye rwose tuzarwubaka kandi ruzakunda tugana ku musozo reka turebe hari nkubiri y'abantu nyine barimo bafungwa wanavuze uti ntago ari ngombwa ko abantu babafunga ahubwo nibagarura ibyo bari barimo ibyo banyereje babigarure hanyuma ni iki wavuga ku bantu cyane cyane nko ku rubyiruko nirwo nshaka ko ugarukaho aho barusaba kugira ngo rukosore amakosa nubwo nageze ariko ntabwo wapointinze uvuga uti nk'iki twagikosora birimo mu bintu byinshi wavuze ariko kugira ngo umuntu abone umurongo wo kuvuga ngo iki cyakosoka gitye ngira ngo umuvugizi w'agateganyo w'ishyaka darufa niwe twaganiye mu minsi ishize yatubwira ko hari amakosa nyine yakozwe cyane cyane yibanda ku kudaha imbaraga opposition cyangwa se kudaha uburenganzira opposition ngo igire ikintu igaragaza nawe ubikomojeho hanyuma urubyiruko ni iki rurakosora ni iki ruratangira kwitoza gukosora mu gihe ari rwo ruri imbere kuko nk'ingero zitangwa wa mugani unareba ugasanga kuko ni nabyo mu myaka wenda 30 dufate 30 iri imbere ntekereza ko abantu bari mu buyobozi abenshi bazaba ari ba retire bazaba baragiye ku gatebe bizaba bitangiye umwana ufite imyaka 25 azafite 55 azaba agomba kuba ari mu myanya y'ubutegetsi azaba ashobora kuba yaba perezida donc hari ibintu byinshi ashobora kuba yakora cyane cyane noneho ayo makosa harimo nibyo bagarutseho ati nk'ubu ngubu u Rwanda rurimo rurafata inguzanyo y'igihe kirekire izishyurwa mu gihe kirekire bivuze ngo nabo basore n'inkumi ubu ngubu barimo barebera politike bazabyishyura bazaba batanga imisoro bazaba bashyiraho ibyemezo bikakaza abaturage bitewe n'ibyafashwe mbere
barebera ubwo ngiye nari ngarutse kuri ku kiganiro twagiranye nsa nkaho ngaruka kubyo yavuzemo wowe nuwuhe murongo urubyiruko rurayinjiramo rugakosora wakoze cyo ni kibazo kiza cyane umurongo wa mbere urubyiruko ruri bufate ngira ngo risabire urubyiruko ni ruve muri biriya bintu byo kwirwa bahanganye kuri social media donc ibyo kwirwa muhanganye donc hari ngira ngo niba nibuka neza icyo yakubwiye Jean hari urubyiruko rwirirwa muri bya bintu bya mafilime muri donc bya bintu bidafite icyo bimaze bitabubaka mu bwongo noneho n'urubyiruko dufite rufite nibura mu mutwe ugasanga rugiye guhangana bamwe ni intore abandi ni ibigarasha abandi ni interahamwe abandi bafite inyangabitekerezo ndagira ngo izo etiquette rubyiruko muzisohokemo ntacyo zizabamarira ni muri reba mu mateka yacu abagiye muri ibyo ntacyo byabamariye bashenye igihugu abandi bari no mu magereza abandi bari mu magereza urwanda tuzasiga ejo n'urwanyu ndagira rero ntabwo dushaka kuzasiga urwanda rurimo intore n'interahamwe n'abafite inyangabitekerezo n'ibigarasha turasiga urwanda rurimo abanyarwanda badahuje ibitekerezo badafite ubushobozi bungana ariko bahurira ku kintu kimwe kuri ndi umunyarwanda uharanira guteza imbere igihugu cyanjye icyo kintu ari cyo cyambere abanza gushyira mu mutwe kugira ngo byubake uyu munsi aho kwirwa batukana kuri za social media bitana ibigarasha n'intore ni batangire bavuge bati umushinga dushobora gukorera igihugu cyacu kwaduteza imbere ni wowe ni batangire umva ko bashizwe inshingano iyo kubaza abayobozi babo kwibyo babakorera atari byo batangire bashiri kubwoba nuko niba uyu munsi ndimo kuvuga nti reka twubaka amakoperative azabyara amasosiyete kera y'urubyiruko urugo rubyiruko rutangira uruheroho ruvuga rutari koko ese amakoperative twayubaka dute twayabyaza umusaruro gute twazageza kuri sosiyete gute aho bariho impaka zijyaho ngaho impaka nizijya kuvuga ngo kiracyigarasha cyavuze kiriya ngo irangenge bitenge ngo rufite nyagabitenge zongo yavuze ibi ibyo babivemo ahubwo bajye kuri deba zubaka igihugu batangire bategura urugo rwanda rwabo ese nibibaze umwe atange deba avuga ati ariko ni murebe urwanda tuzasigarana mu myaka 10 iri imbere ruzaba rumeze rute none batangira batanga ibitekerezo urese atangira avuga ati ngiye cyo nifuza nuko rwa rumeze gutyo none batangira bajye impaka zubaka nicyo kintu cya mbere mbanza kubwira urubyiruko icyaka ni mbabwira ni ugutinyuka bakabayaza abo bayobozi ibyo barimo bakora babona bitari byo bakavuga ati ibintu murimo nuko rwa rubyiruko rwumva ngo rugomba gushyigikira abo bo muri TV 150 bakumva ko rugomba kurirwa batuka abantu niba umuntu avuze ikintu kitari cyo aho kumwataka bamutuka nibavuge batari koko bafatanye nabandi nibavuge ngo niba umuntu yavuze ati hari abarya ruswa hari ibintu bikorwa bitari byo niba umuntu abivuze aho kugira ngo rwawe mutuka ahubwo avuge batari koko bira bintu koko ntabwo ari byo bayoboza ibintu umwe gukorera umwe dutegura ntabwo ari byo kuba igihugu cyacu cyafata umwenda ntabwo ari ikibazo ndagira ngo ubwire urubyiruko niba igihugu cyacu gishobora gufata umwenda ntabwo ari ikibazo igihugu bikennye cyane nko muri iki gihe nabonye nka minisitiri w'imari yamurikaga umuntu uzabije y'igihugu ingengo y'imari yagaragaje ko amafaranga twinjiza imbere mu gihugu azagabanuka kandi ko azagabanuka kubera ikibazo cy'imisoro itaragenze neza n'ibiki byose ariko rero niba icyo gihe bimeze gutyo niba ingozanyo ifashwe ntifatwe ishyirwe muri ya makoperative navugaga rwa rubyiruko ruzajya gukoramo rukazabyaza umusaruro ku buryo igihe bazaba bagomba gutangira kwishyura ya myenda rwa rubyiruko ruzaba rwaragize icyo rwinjiza rufite rusora noneho igihugu kikabona gikura amafaranga ni ukuvuga ko imyenda ntabwo yakagombye kudutera ubwoba ahubwo icyo abantu bagomba gukora ese imyenda irafatwa igacungwa neza naho urubyiruko rugomba kuba maso nicyo dusaba niba bavuze bati ino europeyene yahaye u Rwanda miliyoni 166 z'amadolari urwo rubyiruko nirutangira rukurikira rujye kubaza ministre rubaze ministre w'imari rutire bafite abayobozi b'igihugu cyacu benshi bari kuri za Twitter ni tumurikire ese ayo mafaranga mwafashe umwenda azakoreshwa he bagakurikirana amafaranga koko ko yakoreshejwe aho yagombaga gukora kuko niba badakurikirana ntuzasanga hari abayakubise mu mufuka wabo hanyuma rwa rubyiruko ruzasigara rwishyura amafaranga wa ndere kubite mu mufuka we yaresize inzu nziza wende zasigara zibamwe abana be ariko wowe utarakurikiye kandi wari ufite mu mutwe hatekereza neza urana bibonaga ukazasanga uri hariya uri muri kira nta n'urwara rwo kwishima ufite donc ndagira ngo ubwire urubyiruko rwumve ko ubuzima bw'igihugu burabareba batangira gukurikirana uyu munsi izo mbuga nkoranyambaga bazikoreshe mu gutangira gutegura ejo habo heza babaza bari ku buyobozi uyu munsi babaza abakuru uyu munsi bati muradutegurira ibitari byo cyangwa se dore twebwe ibyifuzo byacu nibi nibyo ngibyo nabwira urubyiruko ndonko ntutekereza ngo bira ntabwo bitureba politike ntabwo itureba ntabwo tuvuga cyangwa uvuze usange undi rubyiruko ramwatatse nibave mu guterana amagambo batangire bategure ejo habo heza abayobozi rero dufite uyu munsi mu gihugu cyacu cyo nabasaba kwambwe ko turimo dusoza
n'ugushirika ubwoba ikintu cy'urweke ko gihari kikavaho ntibavuge ngo ingabire arashaka gusenya igihugu ntamushaka gusenya igihugu rwose nta mugambi mubifite wo gusenya igihugu nta mugambi mubifite wo gusenya nge ndifuza ahubwo icyakomeza ibimaze kugerwaho dutegura ejo heza hazaza ibyo rero byashoboka ari uko twubatse igihugu kigendera ku mategeko nabivuzeho kenshi byashoboka ari uko twubatse ya opposition idasenya ahubwo opposition nayo ifatanya n'abari ku buyobozi kubaka igihugu ari mu gifaransa ibyo bita garde fou cyangwa abantu batarengera nuko abantu bagashirika ubwo bakuva ko opposition dushaka kubaka niyo niyo yubaka niyo izanatuma na opposition idakomeza gukorera hanze niyo izatuma nabafata intwaro ngo bararwana nta mpamvu bazaba gifite kuko mu gihugu bazaba tuzadufite igihugu kigendera ku mategeko umuntu azi ko ubutabera bukoreshwa budakoreshwa mu nyungu za politike umuntu azi neza ko umuntu ashobora gutanga ibitekerezo ntihagire ubizira umuntu azi neza ko ashobora kujya mu ishyakashatse ntihagire ikibazo kiba doko twumva ko twese ariko mitwe yacu dufitemo ikintu kimwe kubaka guhuriza hamwe imbaraga zacu mu bitekerezo birenyeranye dufite kugira ngo twubake igihugu cyacu neza ndajya ngusoreze kuri jambo nkunda kuvuga abanyarwanda dushyize hamwe nta cyiza cyo kuri isi tutagera ku ruhare ntibishoboka n'ibyo navugaga twubaka amakoperative akazahinduka amasosiyete ugasanga amasosiyete yacu atangiye kujya akora hirya no hino amasosiyete aza gushora imari yabo mu gihugu cyacu n'abantu nabo batangiye gutyo ntabwo bavukanye amafaranga batangiye gutyo batangira kutuntu duto mu makoperative bihinduka amasosiyete manini akomeye aba amabanki akomeye yarajya atangira ku bantu bacya bajye bishyira hamwe icy'ingenzi ni ukumva ngo turubaka dushyize hamwe twubaka igihugu cyacu murakoze cyane murakoze